Haleluya, haleluya. Tungiye kubasuhuza nshuti z'umusaraba. Ni Pastor Dr. Gakwaya Emmanuel wifuje kongera gusangira namwe ijambo ry'Imana ryo kubaka umuryango, tubamo, umuryango w'Imana. Dusanga muri Mariko igice cya 8 umurongo wa 35. Aravuga ngo kuko ushaka kurengera ubugingo bwe azabubura, kandi utita ku bugingo bwe ku bwanjye no ku bw'ubutumwa bwiza azabukiza. Amen. Ahangaha Yesu yaganiraga, yabwirizaga ijambo ry'Imana, asobanura iby'inzira y'umusaraba, iby'inzira yo kumukurikira. Aha rero nibwo Yesu ngo yahamagaye abantu n'abigishwa be, atangira kubabwira ko umuntu nashaka kumukurikira agomba kwiyanga, akikorera umusaraba we. Kwiyanga yababwiraga rero ni ukureka kwirebaho cyane, kugira kwikunda gukabije, kwirebaho noneho ukareba ku bandi, ukareba ku bandi, ubuzima bwawe ntibube bukurebaho wenyine, ahubwo ukagira ibikorwa bireba abandi bantu, noneho ukikorera umusaraba. Umusaraba rero ni ukuvuga ngo ni ibyaba bikuremerera ibyo ari byo byose muri iyi nzira y'ubukristo, kuko ubundi umusaraba wikorerwaga n'ugiye kubambwaho kubera ko yatsinzwe n'urubanza. Ni ukuvuga rero hari ibintu bishobora kukuremerera, noneho ibyo ngibyo rero mu muryango nibyo Yesu ashaka ko wikorera, cyangwa se ukabimuzanira noneho kugira ngo abigukize, abigutwaze. Kuko niba uvuga ati mwese abarushye n'abaremerewe muze munsange ndabaruhura, ni umusaraba wawe. Iyo ugiye Yesu akakuruhura, nubwo ubyikoreye uraruhuka, uraruhuka kuko iyo utakirebaho ibyo wabishyikirije Yesu arabikuruhura. Ngo kuko ushaka kurengera ubugingo bwe azabubura. Aha ngaha ni ukuvuga ngo uyu mubiri twambaye, iyo ushatse kuwurengera ushobora kuwurengera, ariko ntabwo ari wowe w'ingenzi. Uyu mubiri ntabwo ari wowe w'ingenzi, kuko umuntu agizwe n'ibice bitatu. Umuntu agizwe n'uyu mubiri tubona inyuma nyine, uhura n'isi, ukundanye n'isi, kuko ari nawe abantu batubonaho. Tukagira rero n'ubugingo ariwo bita soul, noneho tukagira n'umwuka w'Imana uturimo, umw'Imana yaduhumekeyemo. Kiriya gice rero cy'imbere nicyo twagombye kureba kugira ngo gikure, noneho turusheho gukunda Imana no gukunda Yesu Kristo no kumukurikira nta bwoba dufite. Tumukurikira dukora iki? Tuvuga ubutumwa bwiza, tuvuga ibyo kugira, dutanga ubuhamya bwa Yesu Kristo, dutanga ubutumwa, tuvuga ubutumwa bwiza. Kandi umuntu byamumarira iki gutunga ibintu byose byo mu isi niyaka ubugingo bwe? Byamumarira iki se koko kugira, niyo watunga isi yose ariko amaherezo akaba mabi? Abenshi ntabwo ibintu by'isi ari byo bituma tugira amahoro, ntabwo iby'isi biduha amahoro, ahubwo abenshi abakunze kubigira usanga batabanana neza mu rugo, mu muryango. Iyo bahaye agaciro kenshi ibintu batunze, usanga gukunda Imana bitakibarimo.
turashaka rero ko tubanza gukunda Imana, Imana ikaduha ibintu mu muryango wacu, uko dukomeza kuyikunda ikaduha ibintu tukayibikoresha n'umurimo wayo, usanga irushaho kuduha ibindi ikaduha byinshi cyane kugira ngo dushobore gukora umurimo w'Imana. Imana rero ishaka ko muri ubu butumwa tubonye bw'uyu munsi, ishaka ko duca bugufi, ntitushake kurengera ubugingo bwacu muri iyi si, ahubwo tubikoreshe kugira ngo umuryango wacu, kugira ngo isi yacu irusheho kuba neza. Yesu arashaka rero ko duca bugufi, tukamwumvira, tugakora icyo ashaka, kugira ngo n'igihe azagaruka tuzabone ubugingo buhoraho. Kandi tukiri muri iyi si tubone ubugingo bwinshi, kuko nicyo dusoma muri Yohana cya gice cya 10:10 ngo icyamuzanye ni ukugira ngo aduhe ubugingo ngo ndetse bwinshi. Muri ubu buzima rero kuko ari na bugufi cyane, nk'uko tubiririmba muri ya ndirimbo ya 30 yo mu gakiza, ubugingo bwacu twabugereranya nk'ubwato mu mazi, dusanga tugomba gukora ubushake bw'Imana, ubushake Yesu adushaka, kuko ari we dukurikiye. Ubundi tugomba gukora ibyo Yesu atubwira, niba tumukurikiye tugakora ubushake bw'Imana aribwo bushake bwa Yesu Kristo, tugahitamo Yesu aho kuba mu buzima bw'ibyaha, aho kwinezeza, kuko tutazi neza ibintu biri imbere, ariko we nk'umuremyi wacu arabizi kuturusha, abizi neza byose, azi iby'ubuzima buri imbere. Aradusaba rero kutirebaho, noneho ntidukomeze kugira ikintu cyo kwikunda, cyo kwinezeza bishingiye ku butunzi cyangwa umwanya twaba turimo cyangwa ubushobozi twaba dufite, ahubwo tukagira ubuzima bumurebaho. Umuryango rero birashaka ko ibyo twaba dukora byose, ari abana turera, ari mugenzi wacu tubana nabo, ari abaturanyi, ibyo dukora byose mu muryango tugomba kureba kuri Yesu Kristo. Yesu Kristo arashaka ko dukora iki. Aho ngaho rero niho tuzubaka umuryango mwiza, dufite urukundo, kuko icyo dushakaho nuko twubakira cyane cyane ku rukundo mu gukurikira Yesu, kuko nicyo cyamuzanye. Icyamuzanye ni ukugira ngo aduhe ubugingo bwiza, ari ubwa none, ari n'ubwo mu gihe kizaza. Uwiteka rero abaha umugisha, kandi mukomeze kwiringira Imana yuko urugo rwacu, umuryango wacu uzarushaho kugenda neza, nituguma kureba kuri Kristo Yesu. Amen. Yesu abaha umugisha.